babikubaza bavuga ibyo wakoze. Yegora. Uretse rero wirirwa mu busamba. Wibwira ko Imana ibigushimira rero. Isubije mu bite. Gendera mu kibisi nk'abandi bibwira kuri intungane. Sindiyo ariko none sindi Sekibi. Umungu udafite amafaranga satani na Sekibi. Banahatanye na Sekibi mu matora yatsinda Sekibi mu kwangwa n'abantu. Mureke gushwana mwana muri gutuma n'ibibazo byiyongera. Ngo bigabanya ugira iki dufasha. Reka mbabwire. Murabona dufasha ibibazo dufite tukagerekaho gushwana dupfa ibintu by'abana ntacyo byadufasha. Nta na kimwe kabisa. None se mwebwe murumva atari byo. Gushwana mupfa ibintu by'uvuga ko wa mugani. Ntabwo twakakwiye gushwana dupfa ubusa. Mureke rero mbabwire. Gushwana mupfa ibintu by'abagabo. Oh! Things say they wise. Ni bami. Uzi? So nimbwa bwaguye. Turashize none. Ahubwo iyo mbwa ntizi ko yabwaguye. So icyo kibwana nini? Ufite amatsiko yo kukimenya. Ajya supagurigeza kurangana. Igeze kuri 500. Ubaza icyo kibwana nini? Ushaka kurwana? Ndabishaka. Apatu wiyavu. Ushaka amafaranga? Yego. Ko nje ntabishaka ariko ubundi tuba turwanye da. We Nyaxo, ureka gushaka kuzana ibintu by'ikiburi no kwishyira imbere. Ntabwo duturuka hamwe. Ushobora gusanga uwo muri etage ngiye niturukira mu nzu y'ibyondo. Ujye umenya izawe rero. Ngiye nta kibazo mfite ariko. Udatuma nkiguteza rero. Wasa waneza ikibazo. Ko byakunda igihe ninjye waba wagiteje bwa mbere. Abagabo, igaraje ryacu rigire kubura abakiriya namwe mugire kutumvikana koko. Abakiriya se bazaturuka ko imihanda yose yo mu gihugu y'amabuye yapfumuraga amapine leta yashyizemo kaburimbo. Ibyo ukavuga ko ari bibisi. Ruhande rw'abaturage ni sawa ariko se ku ruhande rw'abakanishi ni sawa. Nta kibazo gihera ariko. Uheruka gukora imodoka yapfumutse ipine ryayo. Ikindi kibazo gihangayikisha igaraje ryacu ni isuku. Isuku irahagije nubwo usimbutse ikibazo. Mbese tubona isuku tubura imibereho. Sibyo nahoze mbabwira se. Ibiki? Nitutaba abanyamuginga bakira badufata gusabanyekera badufite nk'abanyecya. Ninda iki cyatano kayasense kandi yagaciye bitano kayacya cyatano yashakaga. Ubwenge Nyaxo yabutoraguhera. Ko ntaho babucuruza. Cyangwa biramugwiririye. Ariko nubundi mwabyanga mwabyemira igaraje n'ijye babeshejeho. Ariko tubeshejeho. Hari n'injyaburo y'igihumbi uraduha. Ako ushaka igihumbi utakore. Nuko ufite igikoresho cyanyu utishyuriye. Uyu we nabyo mvoye. Nuko wambaye inkweto zanjye. Zise. Nizawe. Sizanye ko nizaboneye. Ngamamaza ko wanije inkweto ndabona wabishegera. Si ibyo mvuze. Niba ikivuze se washegera. So umuntu akwishinze nta rwo yazatera imbere. Areka mwihore. Ahubwo igitekerezo yigeze kuvuga reka tukigeho. Tudatinze numva twagikora. Simva ara. Itavuze ariko ko igitekerezo ari cyiza. Ariko mwagiye mwemera ibintu mudasize na ba nyirabyo. Usi igitekerezo amaze kwemera ko ari cyiza. Ari kiba gisigaye ngo na nyiracyo abe mwiza. Aha, Nyaxo naco nawe twakwemeye. Ahubwo igitekerezo tugitangire ryari. Ngo ryari? Nari bindi kumubona.